Apostle reka ninga ngaho nizire hakuno ejo wakiri inkuru iyi nkuru yo yajiste ko yakoze impanuka wayakiri ute sindabyemera cyutabyemera apostle juste yarababaye wowe nk'umunyamakuru ni wowe uzanyemeza nzakwemeza gute apostle ni wowe uzanyemeza cyangwa hari umwe mu ba YouTube nari nabwiye ngo dushobora kujyayo tukamusura tukamusura hari ibintu bimwe abantu bari bushobore gukora bakazashiduka bafunzwe kandi mu byukuri mu byukuri ugasanga barabakatiye ubu hari ibintu numvishije sindamenya neza ariko ko umuntu ashobora kwizirika kiriya kintu bakita bati kibazirika bande hanyuma barangiza bakavuga ngo yakutse kuboko ariko atari ibyo sinzi nibindi bavuze ngo umuntu yisiga ngo bigasa nk'amaraso uvuze ko juste nta kumpanuka yakoze ako juste yumumbaza ubu nkorera ikosa ari uguteka umutwe kugira ngo ubone amafaranga yo kwishyura inzu kugira ngo ubone amafaranga yo kwishyura umwenda kugira ngo ubone amafaranga yo kwishyura ivuriro kugira ngo ubone amafaranga yo kwishyura banki kugira ngo ubone amafaranga yo gukora iki nibagirageze bagire umurongo nk'ubureka nkubwiza niba nawe ikibugara cyiza niba ari agatwiko uko ibyantuzi bya nibishaka bya Noheri nibya Noheri uko byaje nibyo nuko bizaza abamufashije gukina ko gakino ni nabo bazaza gakino bagasoza ubu rero je simvuze ngo ntibyabaye kandi simvuze ngo byabaye je wico ico navuga nuko ntegereje amakuru nyayo kandi nyizeye kuri Korode hari numwe twigeze kubona noneho ngo baramufata w'umukobwa bamushikuza imisatsi noneho umukobwa karira abantu bagira ngo nabazimu barimo kugenda kumbe ni imisatsi barimo gukurura umukobwa yikubise hasi pasera abona kumurekura none hamurekuye abantu baravuga ngo mu byukuri imbaraga z'Imana zirageze hanyuma abandi hari n'undi twigeze kubona nanone bimeze nka filime nk'amatiyatire tubona undi pasteur agenda kandagiraho abantu ku magu kuntuza ibintu nk'ibyo abasyonyora hari nabandi bakandagira ku migongo hari nabandi twagiye tubona babamenaho zakoka babamenaho koka ariko noneho mu budasa bw'u Rwanda jewe nk'umusesenguzi nk'umuntu mukuru hari ibyo mbona Leta ntabwo igomba kuzana imbaraga zayo izizanya imbaraga zayo zari buzikaza iza police zikaza ibiki aho gukiza yahungabanya reka nongere mbasuze mbere kaze mbifurize amahoro y'Imana umuherereye hose ku isi muri mu gitondo nkwifurize igitondo kizana muri mugoroba nkwifurize kugira umugoroba mwiza Jendi hori nk'ibisanzwe uyu munsi ndi kumwe na Umugambi w'Imana TV Zamuka TV ndetse na Eni Kuva TV. Munsi nongeye kumgirira umugisha wo kubana na Apostle Prophet Nambara Innocent Saturday Successful Church hano Nyagatovu ku gahanda uvuye mu isoko rya Nyabisindu utambika hafi ngaho ajya gusenga. Uvuye hano haruguru kontrole ni gatonya ukayatumanuka hafi ari agasoko gatambika ganda k'igitaka hirya hafi y'umunara uziko ntari mbizi ko buri yahori unkunda ndakukunda cyane iyo boye abantu kuzaho nsengera ubu nkunda mana iguhe umugisha ndawugusabiye rwose amen aposa makuru amakuru ni meza nk'uko mbona nta kibazo mfite kandi yo muntu miye umugambi w'Imana Zamuka TV Eni Kuva mukantumira nange numva neza muba mumpaye Valeri Apostle Deliverance za Rikoroneje Deliverance hanze none bari kuzikora mu rusengero m'imbere umuntu umuyoboke araza gusenga Deliverance kati korwa kokanya Apostle ibintu byabaye ikibazo
byabaye kibazo gute Apostle ntewabonye bakanze mu bugabo uwo bakanze mu bugabo eh nabonye umuvandimwe yahurikiye nabonye umupasteri witwa nabonye umupasteri witwa Pastor Xavier eh ari makore yo deliverance bene yo muri ubwo buryo Apostle nkawe uri umukozi w'Imana kandi nawe wenda urumwe mu bashobora kwa mukora deliverance nkibaza ngo deliverance bayikora ku karubanda deliverance deliverance ubundi bibiliya iravuga ngo ibyo dukora twabyigiye ku birenge by'abatubanjirije hari abantu b'Imana bamwe bashinzwe cyane cyangwa bajya bakora cyane cyo bita deliverance barimo nk'umugabo witwa Benny Hill Pastor Robert Kayanja nabandi bakozi b'Imana batandukanye ba Pastor Chris nabandi bakora za deliverance zitandukanye so deliverance ziremerewe ariko mu muco nyarwanda hari ibidakorwa uretse no mu muco nyarwanda no mu muco wa Gikristo hari ibidakorwa no kuvuga ntabwo uyu munsi wavuga ngo mu ruhame urafata mu myanya y'umuntu ngusese ku kuboko kwawe ufate mu myanya y'ibanga y'umugore cyangwa umugabo uyu nguyu nuko ariwe mwerekanye gusa nuko ariwe mwerekanye gusa Pastor Xavier ariko hari nabandi kandi ubona basobanutse bafite amatorero manini cyane akomeye arimo nabantu bize bamwe banakora no mu nzego zikomeye ariko kabona umupasteri cyangwa umubishop cyangwa umwapotire aratinyutse afashe ku myanya y'ibanga y'umugore ibyo ni bibi koko nubwo yego haba hari uburwayi ariko umugabo yabona umufatira umugore we ku myanya y'ibanga agira ikibazo cyangwa umugore yabona umufatira umugabo we ku myanya y'ibanga agira ikibazo cyangwa umwana yabona no kuvuga mu buryo busanzwe hari imyanya mu cyongereza bita private parts cyangwa part hari mu kinyarwanda umuntu yavuga ngo hari imyanya idakorwaho yibanga yuri imyanya ndanga gitsina yibanga yuyikozeho yuyikozeho uba ugize ubu nkubu naburiye umwanya wibanga w'inyuma aha hanyura ibigize nabuze uko nabivuga mu buryo bw'ikinyarwanda kitakomeretsa abantu ntabwo rero naho byemewe nahi imbere gukora ku kibuno cy'umuntu ntago byemewe nahi imbere ariko haraho wagenda ukora handi nanone hatemewe ahandi hatemewe ntewe umuntu abemereye gukora ahandi hatemewe ndavuga hatemewe ahandi hatemewe nk'umugore kumufata kwibera umusengera nabyo ntibyemewe kumufata ku mabuno nabyo ntibyemewe mu myanya y'ibanga ku gitsina ku mabuno kumabere ntibyemewe nibyemewe ari kuvuge cyane koko mikoro ya N kuvirikure ndi kuyifatira yose cyarimo Apostle reka twikomereze ikiganiro noneho uhori nk'umunyamakuru ikintu navuga ibi bintu bimwe yo bikorwa nuko berekanye umuntu umwe ariko birakorwa kuri benshi ibi bintu bimwe bamwe babikopera ngire ngo mu buryo bw'umwuka wera abandi bakabikopera ku batubanzirije babikoze abandi bakabikopera mu buryo bw'imyumvire yabo abandi bakabikora kubera ubwisanzure ariko twasabaga nk'ubu jyewe ntabwo navuga ngo ndirata kubera ko ndi umuyobozi wa successful nta nubwo navuga iki ngo mvuge ngo kubera ko ndi apostle ariko uburambe mu kazi mfite bw'imyaka maze mu murimo irenga 30 nkora umurimo w'Imana ndagira ngo msabe imbabazi ku bayobozi bacu badushinzwe b'igihugu yego cyane bakuru koko nabo ibi bintu barabireba tubasaba imbabazi
batwihanganira ikindi mu kinyarwanda habamo umugano uvuga ngo umukobwa bumwe agatukisha bose ako biterwa n'abatukisha bose noneho ibi ni nayo mpamvu nsaba aba bishop bakomeye baje bavayo bagira icyo bavuga kuko ibi bintu tubonye nk'umuyobozi wa DPR mukuru akaza akavuga ngo iki ni mu gihagarike abahanuzi bahanura ibi sibyo byagira icyo bivuga tubonye umuyobozi nka Apotre Masasu akavayo Apotre Gitwaza abaposu benshi bakavayo abapastor Claude bakavuga na pastor Claude akaza akagira ikintu avugaho Pastor Claude rero ngewe hari ikintu nababwiye nuko wenda mutacyumva aya ma video aya majwi y'abatojene nibindi byinshi simenya aha bikura nuko uvuga ngo ni commissionnaire wa Noherida Noheri wuhe Noheri umwe ushakuza oya Pastor Claude aho wabumumanuye ari abantu jyewe ntashaka ngo umbazeho nk'ubu Noheri nk'umuntu witwa Theogene we turazirana mupfiki yaposo Theogene we turazirana kuva hanura jyewe nzu buhunzi cyo buvuze kuva hanura akavuga ngo abo mu mujyi bagiye guhungira mu byaro nabonye bishobora kurenga icyaro bikajya mu bindi bihugu kandi Imana yaduhaye igihugu ikindi ibisenze ibintu yigeze guhanura ngo abageni ngo yabonye umugeni apfa gasave ibintu ariko umwe mu yahanuriye bwari busohoye oya yakoze impanuka yaragagariye mu muri kaburimbo yaraguye rwantambi biriya by'impanuka rero yaraguye musoza biriya by'impanuka waba ushaka kungira nk'abandi bose ariko biriya by'impanuka hari bamwe bisiga ibintu bimeze nk'ibipudire bimeze nk'amaraso abantu bakagira ngo ni impanuka ibyo tuzare yakoze pranka ibyo hari bamwe nabangiye mu bintu bitandeba yaposo ngo ngomba kwakubazaho ariya ni umukozi w'Imana mu gihe ibintu bimwe bitandeba ariko nanasaba inzego zimwe zige zireba ibitaro umuntu aba yakoreyemo impanuka hari ibintu bimwe rwose ariko umuntu witwa Pastor Xavier mu kinyarwanda baravuga ngo ikibi gitabwa iwabo ikibi gitabwa iwabo kandi akabigaseko nake rero hari n'undi mugano uvuga ngo ntitube ba mwanga mwabo kuko hari na ba mwanga mwabo Xavier rero ntabwo wamufata ngo ajye mu ntuza muri kadiri imwe na ba Theogene n'uwo numva Noweri Xavier hari ibyo yakoreye Imana hari ishaka ry'Imana yakoze hari nibindi niyo mpamvu wabonye nka Bishop Brigitte mu kiganiro yakoze yavuyeyo akibamba ku musaraba kubwa Xavier akavuga dusabye imbabazi nuko twasangiye icyayi na Pastor Xavier nuko tumuzi aha gusa yakitswe azasaba abanyarwanda imbabazi anigarure mu bantu inde Pastor Xavier yasabye imbabazi abanyarwanda biriya yakoze ntabwo ari byo kuko hari ibibazo abantu barimo kwibaza ese hariya yamukandaga ubugabo kuko umuntu yariza ziya zari imbaraga z'Imana zamurizaga cyangwa nuko yamukandaga ubugabo kuko umuntu yagukanze burya muri private ntuza zibayo urarira urababara hari n'umwe twigeze kubona noneho ngo baramufata w'umukobwa bamushikuza imisatsi none w'umukobwa karira abantu bagira ngo nabazimu barimo kugenda kumbe ni imisatsi barimo gukurura umukobwa yikubise hasi pasera abona kumurekura none hamurekuye abantu baravuga ngo mu byukuri imbaraga z'Imana zirageze hanyuma abandi hari n'undi twigeze kubona nanone bimeze nka filime nk'amatiyatire tubona undi pasteur agenda kandagiraho abantu ku magu kuntuza ibintu nk'ibyo abasyonyora hari nabandi bakandagira ku migongo hari nabandi twagiye tubona babamenaho zakoka babamenaho koka ariko noneho mu budasabwa u Rwanda
jewe nk'umusesenguzi nk'umuntu mukuru hari ibyo mbona leta ntabwo igomba kuzana imbaraga zayo izizanya imbaraga zayo zari buzikaza iza police zikaza ibiki aho gukiza yahungabanya niyo mpamvu ubona leta itagikoresha mu bajura mu biki byose ngo ikoreshe imbunda ugasanga ikoresheje amapingo wa muntu atiruka niyiruka kinyeganyeza rimurye ibintu nk'ibyo rero no mu bapastori harimo uburyo leta yagitekerereza amatorero mu rwego rwo guhugurwa abantu bakajya mu bagahugurwa bagahugurwa n'ababanjirije bakababwira ngo ibisibyo ariko noneho tugiye tubona abantu baraho bakazana ibintu ngo tuzanye dukuyeyo porono dukuyeyo ngo video ya runaka ngo tuzanye umwana wa runaka wabyaye dukoze iki birajya mu bapasiteri ejo bijye mu bayobozi b'inzego zitandukanye kandi ibyo ni ibintu bibaho umuntu kugira umwana hanze umuntu kugira umugore umwe cyangwa babiri cyangwa batatu ibintu nk'ibyo bibaho bibaho muri pastoral ntibikwiriye kubaho none se we wavutse ute uzu wakubyaye uwari ushobora gusanga wakubyaye ari haji cyangwa ari pastor ariko ugasa niba ari haji rero yemerewe bane ibyo rero tutabitinda uri muto ujye ureka abasaza duhanura abantu urumva rero icyo nakubwira nta rutugu rukura ngo rusumbizo njye nkubwiye ko mu bisate bitandukanye bibaho k'umugabo wari we wese kubwa impamvu runaka ashobora kugira n'abagore 10 cyangwa 80 rero iyo ushatse kubikomeza ubushaka ama views ibyo rero ntitubigeho ubundi hari abantu bari kuri YouTube icyo bagomba kumenya bajye birinda ibyinjirira ubuzima bw'umuntu ku giti cye nabyo birahanirwa ubu nk'ubu rugero reka nkubwire akakantu ubundi kinyarwanda cyuzuye kugukandari ahantu wa wabyaye baje hari akantu bakoze uriya we tumuveho yarakitswe niba atarakitswe ariko ngo yayamenye amace yayakanze ubwo rero ikintu nshaka kugira ngo mvuge pasaza Xavier we nkubwiye yuko ari uwacu pasa Xavier mu byo yakoze ben ibyo ngibyo twasabye imbabazi kubwe kubabonye iyo video ariko nawe amakuru mfite ko niwe wishiriye bino bintu hanze kuri YouTube yiwe arabirekura ubundi ntubona nk'uko naje abantu bitonde narababwiye YouTube narababwiye YouTube ni inyanja urabyibuka mvuga hori ku binyamakuru ntubyibuka naravuze ngo iyi YouTube abantu nibabimenye ni inyanja yugiye mu nyanja yatuje nge nigeze kujyaho muri mu nyanja imwe yitwa Victoria noneho njya mu bwato mu byukuri mvama amahoro abandi baje imira birakubita biba bibi ariko noneho ikintu nshaka kuvuga iyi YouTube abantu bayitondera ubu ntubona ko mvuze ngo Saturday yagiyeho mu nyanja ndi mu bwato YouTube ishobora gukata akantu gato ikavuga ngo Saturday yagiye mu nyanja gukura y'ubukire bagakata akantaka kakakuzengereza rero hori gusaba YouTube n'abandi icyo nshaka kubabwira hari ibintu bisa nk'icyaha ariko wabishira ku karubanda ukabihanirwa urugero niba umuntu runaka arimo kwinywera byeri uranyumva neza hori ntabwo wemerewe kuvuga ngo uzanye amafoto ayo ntabwo wemerewe gufata amabanga yanjye muri foni yanjye ubundi itegeko rifitwe na polisi ku rwego rw'iperereza runaka kavuga ngo mukure y'ibyo bintu bibi bimenyetso kandi noneho ibyo bimenyetso nanone hari igihe uranyumva neza ibyo bintu nanone hari igihe biba ngombwa urukiko rukaba ari rwo rwemerewe kubivuga gusa
Apostle kaho tuwarenge ndereko utanzeho n'ubusobanuro ndetse n'abantu benshi babikwemo inama zitandukanye ubwo bibazaga uburyo deliverance ukorwa gutandukanye nuko babibonye abibazaga nimba gukora ku myanya ndanga gitsina cyangwa se ku myanya wenda myororokero y'umuntu ariko gukora deliverance nke kubisobanuye atari byo ngombwa ahubwo deliverance ikorwa mu buryo bw'umwuka naho bihuriye n'umubiri Apostle kandi ngaho ngaho nizire hakuno ejo wakiri inkuru iyi nkuru yo yajiste ko yakoze impanuka wayakiriye ute sindabyemera kitabyemera posa juste yarababaye wowe nk'umunyamakuru ni wowe uzanyemeza nzakwemeza guta posa ni wowe uzanyemeza cyangwa hari umwe mu ba YouTube nari nabwiye ngo dushobora kujyayo tukamusura tukamusura hari ibintu bimwe abantu bari bushobore gukora bakazashiduka bafunzwe kandi mu byukuri ba mu byukuru gasanga barabakatiye ubu hari ibintu numvishije sindamenya neza ariko ko umuntu ashobora kwizirika kiriya kintu bakita bati kibazirika bande hanyuma barangiza bakavuga ngo yakutse ukuboko ariko atari byo sinzi n'ibindi bavuze ngo umuntu yisiga ngo bigasa nk'amaraso uvuze ko juste nta kumpanuka yakoze ako juste y'umumbaza ubu nkorera ikosa ubundi genyobora ubundi genyobora umuryango wa successful ariko juste nawe numwe mu bakristo ugomba kuyobora juste ntabwo nziwe ni mwana muri muto muri wewe kugira nomero ye juste dushobora kuba duhurira ahantu nka hari ibintu rero bimwe mu byukuri nawe nk'umunyamakuru hori utambaza ndakwinjiza ugomba kubikubaza juste ni mweneso mu mwuka ehe juste numwe mubaza kuba mu bayoboke mu idini ryawe cyo ni kandi uriya ni umupastor ariko yaza gasengero wese yaba icyasenze umurusha amavu umurusha kuburi mukuru mu muhamagaro juste yaza gasenga nk'umwana mu muhamagaro ariko wasanga na wundusha oya wasanga na juste ni pastor jewe ikintu ndimo none uri apostle none ureka mubwire hori jewe hari ikintu ndimo gusaba is YouTube zaraje ngo zidufashe gusunika ivugabutumwa mu mahanga zigeraho tutagera zigeze ijwi ryacu aho ritagera abavugabutumwa benshi nibazikoreshe neza kugira ngo zishobore kuvuga ubutumwa kuko ni kimwe nk'uko ubona wajya kuri televiziyo wajya kuri radio wajya he ariko ni dutangira kuzikoreraho utuntu tw'udukoromoni utuntu tugize zizavamo icyaha cyo guhuguza abantu ibyabo kandi narabibonye njyewe maze iminsi kuri YouTube sindabona umuntu n'umwe uvuga ngo Pastor Saturday ufite itorero reka nkugurire mikoro cyangwa nkugurire bafure kubera iki uburyo nza mvuga ariko umuntu umwe yaranyicajije arambwira ngo urumva reka nkubwire umuntu umwe yaranyicaje arambwira ngo kugira ngo YouTube uboneho amafaranga genda uvuge kuri umusiribateri uzahabona umukobwa cyangwa umugore oya ntago ariko mvuze uriya we nakubwiye mureke singomba kumuvugaho no umuntu umwe arambwira ngo genda uvuge yuko uri umusiribateri genda uvuge yuko wapfushije genda uvuge yuko warwaye genda uvuge nukuvuga ari abazireba ari abakora bimwe bamwe na bamwe hari ibintu ntago twabyita ubuteka mutwe ariko nkanje icyo nsaba mu myaka yanjye n'ubunararibonye bwanjye kuko ndi umuyobozi wa successful sinirata ko ndi wenda muri za forum sinirata ko ndi muwenda muri zamburera sinirata ko nzwi n'abantu benshi ariko icyo nakwirata uyu munsi nuko mfite ubunararibonye muri uyu murimo bw'imyaka 30 ndasaba rero ibintu byakiri
kwakira gute ndetse n'inama ushobora gutanga umuntu urusha umuhamagaro bari abana b'abantu umuntu witwa Noel n'umuntu witwa Nibishaka Theogene Noel buriya muri we mu mutima ni wubizi n'Imana ariko kuri kuringo kariya nagatwikoke katamujyana muri ribu katamufungisha yihangiye akantu kamuzaniye kuzamuka sinzi niba wabonye YouTube ya Noel ukuntu yazamutse ahubwo umuntu buriya jyewe tuzirana keretse umunsi yanyegereye akansaba imbabazi ni umuntu witwa Nibishaka Theogene sinamufungisha nigiye yarafunzwe narasabye ngo nafungurwe ariko nagerageze mu buzima bwe n'ibyo akora ahindure icyo twapfuye suko yasambanye suko yibye suko yakoze iki ariko icyo twapfuye n'undi wari we wese dushobora kuzapfa nukuvuga ibintu bikomeye by'ubuhanuzi ubihagazeho uvuga ko Imana yabikubwiye kandi mu byukuri ari agatwiko watwikira mu buzima busanzwe nk'uwo Noel kwitwikira kuko Noel yabonye umugore w'umusitari uvugira ku isimbi ahavuga uyu namwuririraho nkazamuka ariko hari ikintu kuvuga ngo Imana irambwiye ngo hari ya gasave mbonye yabageni batatu abo bageni yavugaga nabapfa abantu ngo bagiye gupfa bangahe batatu umuntu akavuga ngo mbonye nyabugogo ihinduka igicumbi cy'impunzi turimo turacyubuhunzi nabahunze Rwanda eyi kajya kubazana wowe warangiza ukavuga ngo ndahanuye bene ibyo nibyo byazaniye buriya amatorero ibibazo nibyo byazaniye amatorero ibibazo leta itangira kujyamo ivuga reka tujye kureba sinibibazo gusa reka jye mbabwira ibintu mpagazeho n'umuntu yaza akambaza nkasubiza kuko mfite ibimenyetso uranyumva neza mu bintu bimwe byatumye ADPR yinjirirwa na leta kandi ryakabaye itorero ry'intangarugero ni ibintu bijyanye na nibyo bintu byo kuvuga ngo tweretswe amaraso ameneka ndibuka umunsi umwe wenda ibi mbivuze ntago bifasha ariko hari umugabo umwe gye twari twicaranye nanareba neza yanyibuka yari uyu ubu yabaye yari umuyobozi ukuri y'abayisilamu mu Rwanda afite ikigo rero yakoreraga cya leta hano tujya mu mujyi muri ibyo bibazo bya ADPR abantu baregana tugirayo ariko mu byukuri ibintu bavugaga byari biteye ubwoba nk'ubu mubire wenda wowe uvuze izina rye jyewe nirinze kuvuga izina rye ariko numwe mu bantu bayoboraga mu kigo gikomeye kandi gishinzwe amadini nanjye noneho njyayo ariko mu bantu baregaga harimo ibibazo bivuga abangaba bakorana n'umwanzi abangaba barimo amacyakubiri barimo ironda koko barimo ibiki noneho abantu batangira kugenda bavuga aya makuru arimo kuza ntabwo arimo kuzira ubusa uranyumva neza noneho abantu bagenda babyegera ariko uziko abantu bamaze kubyicaramo babikurikiranye basanze muri ADPR harimo abantu bagira ri Imana iravuze ngo amaraso aramenetse jyewe rero ikibazo mfitanye na Theogene ntabwo mukizi ni ikibazo cyo kuvuga ngo aravugisha Imana itavuze ntabwo mfitanye ikibazo nawe kubera yuko wenda yakoze icyaha n'ubusambanyi ibici ubujura ibyo ni ibintu biba mu isi biba ku bantu abari bo bose nanjye hari ibindiho hari n'ibyambayeho hari n'ibizambaho ariko abantu birinde gushyira Imana mu buzima bwabo busanzwe bizatuma abantu batakemera Imana bavuga ngo ni iby'abandi abasore bato babahanuzi murimo murakora ishano murimo murakora ibintu bitabaho kuvuga ngo Imana yavuze ari agatwiko
hanze hano hari abantu babizereramo bumva ko ibyo muvuga ko ari Imana yavuze nyuma yo bije bikagaruka ko karagatwiko abantu barushaho kwanga Imana abantu barushaho kutabyumva na leta nta cyizere yatugirira kandi leta ubundi kintu uyo nkayo uranyumva neza munyamakuru ubundi niba hari umuhango wa leta ku rwego rw'igihugu hakabaye hano umunyedini hakaba umuporotisiye hakaba uhagarariye abacuruzi ariko mu gihe batubonye mu buteka mutwe urumva ndashaka mubanze munamenye nk'abanyamakuru ngo mutandukanye icyo bita ubuteka mutwe n'icyo bita icyaha yego icyaha umbwesikoro ni kimwe mu byaha bihanwa n'amategeko mu rwego ruhanitse n'ukuvuga ubwesikoro yo bagufatanye inyandiko mpimbano bagukatira imyaka 7 urumva dero abantu birinde gushiramo imana mu bintu byabo itavuze Apostle mbere ko ngana ku musozo w'ikiganiro cyanjye reka ngo ndekano kano dore ko buri no kwira dushaka kugira ngo dutahe tujye kureba ko twatangira icyumweru neza Apostle abenshi muri comment w'ikiganiro nakoze kare bavuze ko jiste zirashobora kuba ari prank yakoze ndetse bishobora kuba ari agatwiko kaba YouTubers dore ko nawe ari byo mukanya ambira gati ntago wakemera ikintu darabona turafite amakuru dore ko ushaka kubanza kujya kumusura Apostle aba bene data Juste niba nawe ikibugara cyiza niba ari agatwiko uko ibyantuzi bya nibishaka bya Noheri nibyanoweri uko byaje nibyo nuko bizaza abamufashije gukina ko gakino ni nabo bazaza gakino bagasoza ubu rero jewe simvuze ngo ntibyabaye kandi simvuze ngo byabaye jewe ico navuga nuko ntegereje amakuru nyayo kandi nyizeye kuri Claude jewe Claude kandi se Claude n'umugore wa Jean reka nkubwire umuntu reka nkubwize ukuri umuntu nizeye amakuru nyayo uzayatugereza ku kibugana urumva uzayageza hano ni Pastor Claude niyo nzima ayo ubu niwe ntegereje ntawe kwagaragaye video jiste ari mu bitaro n'umugore wa muzaje izo video rero je sindazibona wenda nituva muri iki kiganiro razinyereka ariko umuntu uri butuzanire amakuru nyayo ubu dusigaye twumva kuko hari ibintu bimwe atuzanira nk'ubu kimwe mu cyankoze ku mutima gituma ngirira icyizere Pastor Claude niyo nzima ni umunsi atuzanira akawodio kuitwa nibishaka Theogene avuga ngo zamubenure ngo nawe siribuyu ngo nakwemerera uzakora iki harya ngo zamubenure urumva ubu rero ntegereje ibyo ari butubwira ariko usibye nibyo ubundi ndabitegereza birandeba hici Juste nabari abona hari icyo namufasha nk'umupastor azanye hamagarira cyangwa nk'umudamu cyangwa ariko ikintu navuga unyemereye nkasoza wa mugani nubwo bwije nasaba abumva ko bafite unyemerere mvuga iki kintu minota 3 ndakwinginze uranyemereye nubwo yego bwije ariko abantu bazumva amajwi ariko ndasaba abasore bumva ko bafite umuhamagaro wo gukorera Imana mu myaka 10 iri imbere 5 iri imbere 3 iri imbere bagerageze kwigira ku birenge by'abatubanjirije barebe bibiliya ari uguteka umutwe kugira ngo ubone amafaranga yo kwishyura inzu kugira ngo ubone amafaranga yo kwishyura umwenda kugira ngo ubone amafaranga yo kwishyura ivuriro kugira ngo ubone amafaranga yo kwishyura banki kugira ngo ubone amafaranga yo gukora iki nibagerageze bagire umurongo nk'ubu reka nkubwize ukuri uranyemerera nagerageje mu buzima bwanjye gukorera Imana mu mucyo ariko uyu munsi Imana yampaye aho kuba mu mujyi wa Kigali Imana yagira yampaye icyo ntarabona ni imodoka
ariko urusengero ndarufite rudakodesha mfite intuza inzu ahomba abana ndababyaye ndabafite imana impaye umugisha ngiye mu bihugu byinshi bitandukanye uranyumva neza hari nabampamagara kujya muri Amerika bakama n'inzandiko ariko nkanga kudepoza muri ambassade mbona ndajya muri Amerika gukora yiki uranyumva neza n'ukuvuga abasore bakiri bato kuko twebwe turakuze mugirageze kujya mu murongo wa Bibiliya Imana izabagura kandi izabateza imbere izabaha nibyo mutarabona izabakubira namavuta inshure byiri koko Imana yakubye amavuta ya Elisha imuhaye nka Elisha irongera imuha nayo nayo witwa Eliya mugirageze mudusimbure neza ntimudusimbure mu buryo bubi bwo gufata kudeta bwo kuduhirika bwo gukora ibiki kuko nimukora ibintu nk'ibyo by'umuvuduko mwinshi murasa nk'aba abiha abiha icyo twatangiye nimugerageze tubarobanure tubatoranye tubasiga amavuta tubasigira amavuta tubashireho ibiganza muzamuke hari nabantu baba bavuga ngo kwiga niko kuzakemura ibibazo hari benshi bafite ibintu bakora tutemera bafite universities masters degree bize baraminuza ariko yafata mikora akagira ibyo akora tukabikemanga rero nibagira ibintu bakora bitari byo bidakwiriye leta izazana mu kuboko kwayo kandi leta ni itegeko leta ni itegeko leta ntabwo igira amaranga mutima ngo uyu turavukana cyangwa ibi a leta ni itegeko ndabasabye rero bene data yego ni byiza kugira ibyo mukora abantu bakaba benshi ukaguka ukagira abantu benshi ukagira abantu igihumbi sata dufite batanu akitwa Feria cyangwa kananirwa agafatwa nk'uwananiwe ariko ndasabye mu izina rya data n'umwana n'umwuka wera ni ubu ni message ntanze mugerageze mugira abantu mwigiraho mugira ababyeyi mu mwuka ntiwizere imbaraga z'amafaranga ntiwizere kuba ufite degree kuba ufite kaminuza kuba ufite iki ngo nurangize uvuge ngo uvuge ngo kubera mfite kaminuza kubera ndi buje muri RGB kampu buzima gatozi gakora iki noneho ndashigikiwe mfite mwene wacu muri leta ukomeye aramfasha mboni byangombwa mboni bi pasteli runaka ntacyavuze oya jewe ndabasabye mu izina rya data n'umwana n'umwuka wera mugira amatorero abarera muyazamukireho nugira ikibazo uhura nacyo bagukebure ikindi aya mashuri ya Bibiliya ahari ntimujye kuyiga ngo mbone igipapuro nkijyane muri RGB impu buzima gatozi mwige kubona ubumenyi bubafasha kugira ngo mwige nk'uburugero ejo bundi nize nibwo ngisoza mu ishuri twagize twigiye certificate y'ubumenyi just amahugurwa turahugurwa n'ishuri rya ACT rikorera muri African New Life Ministries ariko mu byukuri hari byinshi twigiyemo tutari tuzi n'uyu munsi birimo kumfasha muri mu muryango nkoreramo wa successful no gutegura abayobozi bejo hazaza mureke kujya kwiga kubera pressure ya leta ngo tubone ibipapuro twuzuze impapuro dukora ibingibi ni mwige gukora umurimo w'Imana neza ikindi abavuga butumwa munyamakuru ndakumva cyane mbabarira mvuga akakantu kandi akakantu mbabarira nkavuge ndakumva dufite ubudasa mu rwego rw'isi yose bw'umuyobozi wacu mukuru nyakubahwa perezida wa Repubulika dushingiye ku ngingo ivuga ngo twiheshe agaciro urumva nibyo arimo kudutoza nibyo igihugu kirimo kudutoza kugira ngo umunyamakuru umunsi umwe nigeze kuba ndi ahitwa muri Egypt
najyanye n'abakongomani yego twakoraga transit tujya muri Israheli ariko ziko twageze ku mupaka wa Egypti mfite passport y'u Rwanda barangije baravuga ngo wowe tambuka innocent kuko nitwa ntambara innocent tambuka kubera nari mfite passport y'iki y'inyarwanda noneho aba bakongomani barebyemo ngo Congo barangije bose barabafata babajyana ahantu passport zabo basuzuma imwe kuri imwe ariko abanyarwanda ntibigeze badushira ku ruhande ahubwo twaratambutse mu bundi buryo no kwitwa umunyarwanda gusa hari ni n'umupaka wagira abo bakakubwira nani impamvu yo kugusuzuma uremewe n'ukubera agaciro umuyobozi mukuru wacu nyakubahwa president wa Republika y'u Rwanda yaduhesheje anyuma natwe turusheho kukwihesha tujye tureba ibyakorwa tuvuga ibi ntibikwiriye ntibikwiriye gukorwa nk'umunyarwanda nk'umwana w'umunyarwanda nk'umusore rero nshoje nsaba abavuga butumwa bakiri bato kuko turimo turabibona mu basore babyiruka bakiri bato reka kumva ko gusengera umuntu ari ukumufata ku gitsina reka kumva ko gusengera umuntu ari ukumufata ku myanya ye yibanga reka kumva ko gusengera umuntu ari ukumushikuza umusatsi siyo deliverance wahagaze mu iteraniro worship ikabaho imana yakora muvu y'imana ikaza kugenda kw'imana kukaza gukora kw'imana kukaza ubwiza bw'imana bukaza indwara zigakira abafite ubumuga bwo kutabona bakabona abafite ubumuga bwo kutagenda bakagenda abantu bakibonera ubuhamya bufatika kuko mu byo Yesu yatubwiye yaratubwiye ngo muzakora nibiruta ibyo je nakoze ariko nidukora ibintu bidakwiriye nakwa gukora kw'Imana nikuza abantu bazagushidikanyaho kandi tubyemerewe na Bibiliya ibitwemerera so ndasaba rero muri rusange ntamesho ninzu umuntu runaka ndasaba yuko mu byukuri abantu bagerageze gukora mu buryo bukwiriye naho uwitwa Pastor Xavier rwose we nuwacu nuwo mu bacu turaza kumukebura wenda na leta taraza ngo ibari yimukebura nabandi bameze nkawe tugira za forum tugira amatorero dukoreramo tugiraho dukorera twamukebura ni wuzi impamvu kuki yabikoze kuki yabyemereye ko bijya no kuri za YouTube byadukojeje isoni tubona biri ku ma YouTube bizenguruka so ndeka unyemerere usoze ikiganiro dusoze dusoze message ntanzi irumvikanye wa ufashe miki nk'umunyamakuru ngiye fashe mu byinshi pastor tubwire kimwe tubwire kimwe nawe abugiye kumbaza kandi umunyamakuru noneho icyo nshaka ufatemo nk'umunyamakuru ugiye gukomeza kuri iyi nkuru n'iyi video mbajijewe andagira ngo ngusabe wumve ko bose batameze uko yego kandi icyakabiri wigemo ko bagomba kureba ko bagire abo bigiraho murakoze cyane reka nsenge mani shobora byose nahishuriwe ko satana ashaka gukubita deliverance nahishuriwe ko umwanzi ashaka gukuraho ivugabutumwa twaruhiye mwami ndakwinginze mu izina rya data n'umwana n'umwuka wera de kukora ibikomeye kugira ngo mwami imbaraga zawe n'amavuta yawe bigumeho ibitangaza bikorwe abarwayi bakire abatabyara babyare Yesu Kristo imbaraga zawe ziyongere kubaho ni mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu amen. Ndashaka gusengana n'abantu hori abantu bampamagare kuri 07 8 58 51 61 nsengera abantu kandi Imana irabakorera ibikomeye rero umugambi w'Imana eni kuva zamuka TV nkuko mwantumiye munshirire hiyo nomero nge nsengana n'ubwoko bw'Imana dushobora gusengana kuri YouTube Zoom na WhatsApp no mu rusengero Imana ibahe umugisha Shalom Shalom.